Gabasiki Comedy. Ariko Mana yanjye, ubwo se itungo ryanjye? Rwose waguze akantu, wagura akantu aha ngaha rwose, ibintu byose nabibazaniye kuri make make. Hera kuri aka ngaka, kuri aka kagofero. Kimaze iki se? Nahise njyana Itungo nk'amagi. ryanjye ndaribuze nandi kuri. Ariko bose wowe kugenda gura aka kagofero rwose, uri kubona katagezweho. Ariko muba mwanyweye ibiki? Wajya wihangana nibura ukavanga n'amazi ibintu. Bose, ngaho igera turebe, igera bose wakugezweho rero, ariko bose. Urwo ruhu wajyana urw'imbwa. Bose, uri kubona njye katambereye se? Bikomeza bikubere. Ariko bose, none se bose nkore? Ariko wa musore we, urugati. Nta nubwo se uragura na telefone, ntabwo uragura telefone. Bakunyarwanda. Dore n'udukuteri twayo birakora Bikora neza. Se ngo bimarire iki? Aho gukora rasa ku ntego icyo ushaka kumbwira. Ndi kukubwira nyine uko nibyo byanzanye, kugira ngo ubundi navuye mu rugo ariko kazi kanzanye. None se uri kubona, dore nushake wambare wumve birakora neza, fresh. Rero muri iki gihe mwaba abatekamutwe. Ambaraho nawe ubanze wiyumvire, birakora kabisa. Ariko ukora nambaye, ariko Oya. mwajya muvuga ibintu mukabisobanura. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Ubuzima busanzwe. Ariko boss, ubu ngubu uragora. kumara iki? Hari igihe ushyira mu matwi, ukabanza ukaba ugenda urya akazi k'ugafiringa nyine fresh. Umeze ariko nawe uraza no gutura. Ariko boss, garuka, garuka, garuka nkwereke. Ahubwo reka itungo. None se boss, niba ibi ngibi byose ibi byose niba bikunaniye, Umusore. Ntabwo urakora agacongo? Kuki umusore? Uracongo boss, dore iyi congo. Cyangwa uri bya bigeragezo abantu bajya bavuga ngo umuntu ahura nabyo. Iyi congo niyo. Ahazwi. Bapi, ariko boss, iyi congo uri kuyibona, niyo nuza Hitler yambaraga. Iyi congo urayibona? Hitireri? Iyi ngiyi niyo Hitler yambaraga. Ishyire Musolini. Njye nagiye rero n'uyu mutarashe kundeba. Dore nguru rundi rwabo. Umusore. Ntugire ikibazo, ubundi zose zirahari ahangaha. Ubundi njye nararanguye, zose zirahari, ntugire ikibazo. Ndabibona wararanguye. Ariko ahantu waranguriye harihariye. Byose birahari. Ubundi wowe urahitamo icyo ushaka, wahitamo aka gacongo, telefone. Ariko wambwiye ngo nambayeho numve. Ambaraho n'agacongo, ushatse wanakwigera. Kuko ni kukigira ukorana izi uri kuzibona ute? Izo ngizo zo ni muri bahereze. Amafaranga agura? Bahereze. Uzi amafaranga agura? Izo zifite umwate se, ariko iyi congo ndakurahiye. Naho ubundi bw'icongo igezweho kabisa. Akasa ugasanga kamangara. Ako ngako ni 25. 25. Sana kano se nako najyamo nkabika. Njye ntabwo ndushyanya, ndabizi waje hano usonje. Ni amadolari se bose, ko ndi kubona byakunaniye kubanza ngo. 25 cyangwa ngo andi 25. Bose, nta kibazo ufite koko? Hano mbye 25. Aha ntabwo ari 25, ni 50. Nyine ni 50, harimo 25, uraza kusubiza uriya andi 25, uracamo kabiri, ubundi urajyana mu bavunjayi. Ibihumbi ubundi mbese muri make ni nk'ibi ngibi 20, nka tuno 20. Nawe rero. Ukongeraho utundi dutanu. Yose ikozwe mu ki? Ikozwe muri purasitike, ikaba ifite n'amatushe ariko. Ndabibona hose ko nawe wagize ndimu. Tuno ni ku bya twa bitanu. Ariko sha, ndabona ndakongera ngo 25. Ndabona warasereye, cyangwa ushyireho irindi jana, ariko nuko nyine wanindije nkabana kuko ntabwo nagenderaho. Cyano nta ribi Ke akiri ibyo bintu byo ntabwo nabijyana. Sawa. Sawa nyine, komeza uteke imitwe. Kankomeze ndandase. Uteke imitwe. Urakoze, nta ribi boss we. Ubu ngubu njya nshyize ku karubanda. Ubu ngubu aya mbere ntangiye kujya nyarya. Ubundi ubu ngubu nibafata igihanga niba arakibarura ma. Jesu! Shenzi gusa kanyereza buriya njyewe. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Ushaka iki se hu? Ukoze ibintu buriya uri bubaye nk'uwiyahura. No kuba ahantu nyizi. Uyize ahangaha, uyize ahangaha. Iyi telefone wayikuye? Se supermarket. Supermarché ya ahantu twahuriye sha. Ukeneye aho yavuye cyangwa hari ibindi ukeneye? Iyi telefone umuhungu wayinye, ndi gushaka kumwibuka. Nyine uwo muhungu singemeye. Wayikuye? Ariko se kutakwereka banza Kandi urekure. bwo sindagukubita. Ariko kubu ntabwo Ndagukubita. Ntabwo ari ubwa mbere naba nkubise. Iyi telefone wayikuye? Ariko Ndakunika, hamagara abahungu banjye baze bakujyane. Oya, ahangaha umeze nk'umuntu uri kwiyahura. Gute sasa? Wanyibye. Ujye ufashe. Wowe wanyibye, iyi telefone wayikuye? Iyi phone ngo ni iyawe? So ko ufite ubwoba, iyi telefone ubwo abasore wayikuye? aho uri kumubona. Ubwoba kandi mu maso ndi kureba ushaka kurira. Iyi telefone wayikuye? Mbwira Iyo ahantu phone nayiguze. Kandi ndaguceka. Uri rukumbura bucyo. Nagushyiramo nakwihoreye. imigeri peti. Iyi telefone wayikuye? Iyi phone nakubwiye Mbwira ahantu iyi telefone wayikuye. Ahubwo Iyi uyivanye. telefone mperuka kujya kuri saro ahantu. Okay, twumvikane, iyo phone uyikuye? Hari umuhungu ufite igiti. No. Telefone nyishyira kuri chargeur. Kuri chargeur. Kuri chargeur, urayizi? Ariko komeza umbwire. None mpindukiye, umukwaferi ari kunyogosha, sanga telefone yayijyanye kera. Uwo muhungu Uretse. ni uwahehe? Ni uwahehe? Ahubwo wowe uyivanye he? Nyivanyeho nk'ushotse wari uyifite mu Kandi ari wowe uyifite. ikagwa hano hasi. Ntabwo nyarwanda njyewe. Kandi ndaku Ariko ushaka peti, kandi peti. Nakubajije wewe. Amafaranga Peti. afite, urareba ibi bintu wambaye, reba. Okay. Reba ahangaha. Uzi Aya amafaranga? ni amafaranga peti, aya ni amafaranga. Uzi aho Reba, reba na hano. Uzi aho twakozeho? Iyi nda Twakoze ku mafaranga. Iyi nda, iyi ngiyi wowe. Inzoka ziri mu kazi. Inzoka Ahubwo izi n'imitsingi. phone Urambwira yanjye ahantu kutayimba. Urambwira ahantu ino telefone wayikuye. Ahubwo wowe wayivanye. Muzigira ibisambo, munanirwe gukora. Iyi wigize igisambo ku manywa. Ku manywa ahubwo noneho aha abantu bose babona. Esha. Shahu se. Iyi telefone ko ndi kubona. Si turi babiri hagati yanjye nawe? Nifashe telefone ahubwo Ni uyivanye. njyewe, ino telefone yari iri hano hasi. Nyine uyivanye. Ntabwo nkushose gutya igitugu, ino telefone ugahita uyitura hasi. Reka. Ntabwo nyigutura. Reka data we. Reka data. Reka data ahubwo. Urubyiruko rw'u Rwanda ko rugiye. Njyewe mfite Kandi telefone. ngiye kugushota. Sinamya. Kandi peti. Kandi ushaka amahane. Amahane y'iki? Ushaka amahane. We. Ushaka njyewe buriya naguca. We, telefone yanjye ushaka gukubita umukire. Wabonye uburyo abakire bakubita sha? Wabonye we? Wabonye uburyo abakire bakubita? Telefone yanjye ayikuye. Sumvunyibya. Ningoro ndayica, nayo ndayica. Ndavanga hari uko ambulance yageze. Nanjye ko ndi umuganga ku bitaro bya Murunda, haguruka umbwire neza. Uravunitse, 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 uravunitse. Umuhungu wanjye se araza? Ubaye iki? Ndakuvuna. Ndavanga hari uko ambulance yageze. Iyi telefone biteye, iyi telefone, umuhungu wanjye se ari hehe ngo aze kujyane kwa muganga? Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe. Kane kukazogera. Like. Share. Comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.